Ngo yageze mu mbura amazi, nsanga abagabo baracinyana imirizi, ngo bazumana mu ntoki, havamo umutindi nyakujya, arataka, aratanga, arati: "Dore ishyano!" Umuhima Rwagitore wo mu barinda myambatiri si ishyano, yitwa Rumaragishyika urwashyaka y'inka, Imana y'inka ibakwiriba. Nibwo intwari yasunitse mukuru ayinkingamubiri, yasubije inguge y'umugongo inyuma, iramureba, iramuvuma. Intwari yiga ingendo, yungura ingasho, iti: "Noneho ndataha ikibango kwa Rugwizangoga, ndahasanga Segatwa Karugagaza wa Kibibira wa Kimanuka." Nibwo intwari yahageze, yanga kumuha umugezi wa Nyamiheno, ngura nuko umuhongorome ngabo we. Maze kandi wongera unyakurizi y'agahembe keriya kagize rwamuza rwa mporeri, ndamutse iragakoza mu muta n'ibikombe bigataka. Mwiga kwabira wa Rusengo, mwiga kwabira wa Rusengo rwo mu bakunda abantu, yimye ukwezi kubanduye inkike y'epfo ya ruguru, iratangaza. Mu rutigira intwari nka mugabo yiteye ibara rigwa mu rukenyerera, amahembe yayo ni umuhibiranye, umurizo wayo ukayikoma isazi. Reka mbabwire, mporanye isanga yo mu basangira ngenda, ikamwa menshi ikimakare, yaraye ibyariye amata mu yandi batabizi, ngo yaramburuye, yarayabyaranye, ibyarana Nyemanzi, ibyara Ruti rwuhirira urwe na Rutarimbana ibinyome, inyambo zitashye mu birori b'inshongore. Nza gushoza ushoze mu yandi, irya umuyagana shoza ushinze urwara mu nzira, urwango ruzaba ruke mu nzu. Yaramukije Rwabugiri mu bigabiro bya Rwamagana, ingangura rugo zihinduye aho yakandagiye, ibiti bigaturika, amabuye agatutubikana, umucyo ugataha i Rwanda, inkuru nziza igataha mu nganje. Iyo muzacu mpirimba mugundi y'abagira nabi ntikarame, hindira inka mushumbi zitagira nyirazo zizarumanga wangeriwe. Mbega kandi ingabo yanjye nayiragiye mu gacamyi cya Murakabondo, nyiragiye mu gahingishira agahinda mu mana za nzira guhunga wangeriwe. Ejo bundi ukwezi kwibiye mu ijuru, maze nanjye nibera mu iriba. None aya mazi yateye ishashi gutega, rutabura n'ubwiza yabwimariye ku mubiri, amabere yayibanye injunga, none inshunzi yazingabye mu biganza. Izabihembe, izabihembe, izabihekwa, zirabona uwashaje ngo uyu yaturambiwe, zabona n'uwavutse ngo uyu ntiyaduhaza. Zirimo nanjye, zirimo nanjye wanze umukobwa w'icyomanzi, ucunda amata acanye ibishara, amata yajya kureta agasimbuka igisabo ngo agiye kwenyegeza. Nkundira ngabo yanze urugo ruvuga umugore mu gitondo ngo rwavuga inkoni nyamunani zo baragiranye ku ishyamba. Nkundi ruze nk'inginge, nkundi ruze nk'inginge, nk'umubyeyi w'ingingi ikibondo. Yaburaga mukobwa wahingiye ku ishyamba, reka nkwinginge, wahingiye ku ishyamba, maze uzampera umwana amahundo, nanjye iwawe nzamuguhera umuhondo. Ngabo yanze abatutira batongana ngo ntibaturana, yanga urugo ruvuga umugore ngo mu gitondo rwa ngabo we. Ngo ziri mu mujagazamo wangarambe, ibera mu ngoma Kigoma na Muyange, niya Kigira imigatunga ibibondi, ndema rugambi itunga abashumba. Akana karamanyama kandi karamagana, karaburanze ndaburagira. Hedore nkunze ko kabundangiye kure kwa abasasira inyana impogazi zikaramba. Canira inka mukobwa uzarama, ushokera inka muhungu uzakama. Reka nkubwira, tujya kuzigishisha ubwa mbere, nari ndi kumwe na data na mukuru wanjye Rugwiza Ngoga. Ubwo twarazindutse kare cyane, cyuma ndakabukira, ndakomera, zihata urwara inzira, ziyiha amaguru. Harimo ingeri isumba izindi, nyina wa Rusumba nk'uko bayihamagaje umutana, yitaba n'umutabuzi, ikabana n'urwirungu rw'imbavu ndende, rwaje ruvuza imbere nk'inzogera za Nyabirungu. Ngabo we, ngabo wahamagara n'ubwuzi ikitaba n'impuhwe. Ngabo yanjye naragiye mu Murakabondo, ngabo naragiye mu gacyami cya Murakabondo, nyiragiye mu gahinga igashira agahinda mu mana za nzira guhunga wangeriwe. Canira muhungu ahubwo twagiye. Reka mbabwire, rutagumirwa n'imyato rwa mpabuka ya Gitingwa, ikaba isata isumba inka z'urukararukanika ndongozi. Nindamutse mu ndiriba mu rugero rw'imanzi, Imana ishobora byose yayigize inyamibwa, ikaba inka y'Imana n'irwigema aho batinya indinganire mu buhizi, ikaba indatirwa gutebuka n'irwiyamira ishinze imyato y'ingoma ya Rutebezamboga rwa Mpabuka. Reka ni Rwema shebuja w'impanzi n'uruti twara abarurambuye mu nkika y'inzovu zishinze bahamagara abacuzi bo mu Rutagara bayiri mu rugaga ziremere mu bwangazi maze bayita Rukitanshuro ntimukura rugomba ngogo ni ingoro ivugijwe n'ingoma niyo nka ni icyogere ndayizi irakubagaza rugari nyamibwa icongere barata zikabare kansinda umutindi aritungura arituka ngo dore urucebe rwayo, maze mu gitondo aza kunsaba umuhondo imyumbati ye muraje ku nkeke. Ndamwakira ndamubwira nti z'u Rwanda zirangajwe imbere n'inyamibwa inyurana n'impunzi impanzi iteye ubwoko mu Rwanda ubworo buradutinya. Bati kandi ziri mu rudatetereza abakobwa yerutabwa iminega inkuba zetana ibihogo ngegeri zitanganiza umugabe n'umugabe impinga zambanemo nta nyamisozi ihagira. Teresa y'ibiganiro, Teresa nkuba zimurambi, Teresa irahagurutse n'uruvungura isumbi zitwa umwimbu umwambara zihamagaye zanze kwambara inkuba ngo zirashaka kureba akamushyira kira mu ngore ntiyakabyara. Mwungeri wazo nkundira inkwikire tuzi urwehera kubanza icyogere cyo mu nyambo n'imfizi y'icyusigira n'icyubahiro cyayo. Reka nkubwire Rutikanga ziri mu mihigo rw'amaramba ya Seruhinko imirimo Ruhatamboga n'ubukombe bwo mu mpanzi. Iyo Perezida Kagame yumva zimuhimba yareba umuhonaguro w'ibihogo, impundu ziravuga mu ruhita rwa Gikoro zigera ibumbogo zigihinda Kigali yose zigihinda babona ko rwagereza amahanga tubwahagurutse ntitwahwema basubira igahengeri ka ruguru kureba Perezida wa Rudahinyuka wahabaga abahungu b'ingoma n'ingwerebye mu ngondo bahimbaza urugendo. Reka nabo zisanze ku cyambu ziraba bagize zihimbira inyanja batagombye guturira impundu z'ibitanga n'induga bayicukije bayita indibagiza abasyo ruhimburenga bikaba imfizi y'igitugu nta n'icyitera imwibyutse mu giterane cy'ingabo ziteye hamwe n'inyamibwa hati n'imaco ntigumirwa n'amakuzi igira amacumu y'inkubito wayacuze ku ndagano wahagarikiwe n'inyamibwa niyo yashakaga gutabara. Reka rwa ruti rw'umugogo rwarambuye abatasi bari batutiye mu rinini nirwo yarashishiye inkingi y'urugamba nirwo yarahekaye inamarama hagati yombi birirwa bituta ngo baturanye n'inkubi mu rugema nkubiri babwiye abanyamuhozi ngo bigabe mu ngaju bose barabarahira ngo ntawakwigabiza urwo Rwanda miza rutarimo n'imbirima niyo coza mihigo itumva inganiza inka zingishiye amarere cyumba ziniza amajwi ndumva n'urwabo ruvuga mu mpinga ya Kigali ngo ni niti nka reka nzite igikwiye kuko zikwiye uru Rwanda. Maze kandi ziri mu rutimirwa ziri mu bigwi intwari zimaze kubona umugabe ikabarwa mugabo w'imara n'insenge nzigo y'ikimo mu nka kaberesha kamera ndongozi ni umurenzi wa mu nziza rwema mudaheza rutari ntahera z'umurari izo zirayikwiza ku mukingo zirimo inkabitse kirangiye intwari zahita mu ntambara icumu ritazi ko impuhwe zibaho baritumye imfizi inkomo kuri kabisa na rukizanga bajya kuvugira inyambo zimukarangi rimuhera amarahora azira kuvugira imbungiramihigo.